Noneho reka turebe icyo bita indangagihe. Tuza twirebera icyitwa umuzi n'umusozo ku gace gakurikiye, kugira ngo nsigaye nirinda nyine gukora videwo ndende. Videwo ndende ntabwo ari nziza, bituma umunyeshuri arambirana. Ariko reka twirebere indangagihe. Ese ubu indangagihe ni iki? Indangagihe ubundi ni akaremajambo k'inshinga kerekana igihe inshinga itondaguyemo. Ngo iyo nshinga, ibyo nahoraga nahereye nyitangira mvuga, ni ubwo ari akaremajambo kerekana igihe inshinga igize ibiki? Itondaguyemo. Noneho tugira indangagihe irimo ibice bitandukanye. Hari indangagihe ra. Indangagihe ra igaragaza indangagihe y'aka kanya. Ubu turakora, akaba ari ra. Murakora, karakora, ngo ni ra, indangagihe y'aka kanya. Tukagira noneho indangagihe igaragaza igikorwa cy'indagihe y'ubusanzwe, integeko ndetse n'inziganyo. Iya mbere yari indangagihe ya ra. None tubonye indi igaragaza igikorwa cy'indagihe y'ubusanzwe, integeko cyangwa inziganyo. Ukaba wategeka cyangwa se ukaba waziganya. Kuziganya, gukekeranya, niko wabyita. Umuntu ayo ngayo rero igaragazwa n'ikimenyetso ikimenyetso cyiburizwamo. Yes, cyiburizwamo. Ukaba wavuga ngo twiga, ukaba ari tu iga, umusozo a. Mugende, mu iburizwamo, genda, umusozo e. Noneho nimukora muzahembwa. Mugende, umva ko yari ugutegeka. Noneho nimukora muzagira iki? Muzahembwa. Mwe niba mwatekereje gukora muzahembwa. Urabona ko bari guteganya ko nibaramuka bakoze nibwo bazagira iki? Nibwo bazahembwa. Ukaba wavuga ngo ubwo ni mu iburizwamo, kora, umusozo a. Tugira no indangagihe ya raki cyangwa se raki a, raki cyangwa raki a, igaragaza igikorwa kiri mu ndagihe y'igikomezo. Niba igikorwa cyari kigize iki? Kigikomeje, indagihe y'igikomezo. Maze mu bice by'indage tugira indagihe y'ubusanzwe, indagihe y'igikomezo, indagihe y'aka kanya, indagihe mbarankuru. Yes. None indagihe y'igikomezo, nk'urugero raki, ikorana n'imizi itangiwe n'inyajwi raki. Ukaba bavuga ngo aracyonka, aracyonka, akaba ari a ra ki onka, umusozo a. Ukaba bavuga ngo aracyoga, aracyoga, aracyonka, aracyoga, aracyakora, barakiga, arakenga, abenga barabizi, yego, n'ibindi. Noneho twirebere aho ngaho twari turi kuki? Twari turi ku indagihe ya, tugeze no ku indagihe iyi. N'ubundi turacyari ku indagihe. Tugiye kureba indagihe ya a ikora gute. Indagihe ya a ni indagihe yerekana igikorwa cyabaye mu mpitagihe ndetse n'ikigombero. Indangagihe ya a, yego. Tukaba turi ku ndangagihe ya raki na raki a, tugeze ku ndangagihe ya a. Ese indangagihe rero, indangagihe ya raki ikorana n'imizi itangiwe n'inyajwi. Yes, n'inyajwi. Mu gihe indangagihe ya raki a ikorana n'imizi itangiwe n'iki? N'ingombajwi. Turebeho urugero. Wenda tuvuze wenda nk'indangagihe ya raki. Indangagihe ya raki ushobora kuvuga ngo aracyonka. Aracyo akaba ari R, C, O nka musozo A. Noneho indangagihe ikorana n'ingombajwi n'imizitangiwe n'ingombajwi, ukaba wavuga ngo turacyakora, akaba ari tura, ki, a, kora, musozo. Hambere yari a, aracyoga, arakiga, aracyahira. Noneho ni tu, turakiga, turacyarwaye, turacyarwaye. N'andi magambo atangizwa n'ingombajwi dukoresha raki a, n'atangizwa n'inyajwi dukoresha raki gusa. Tujya rero ku ndangagihe ya gatatu. Indangagihe a ni indangagihe yerekana igikorwa cyabaye mu mpitagihe ndetse n'ikigombero. Cyabaye mu mpitagihe: yapfuye, yatsinze, yarwaye, yahinze. Ayo yose ni iki? Izo ni indangagihe ya a. Yapfuye akaba ari a, pfu, umusozo e. Batsinze: ba, tsinda, umusozo ye. Ubwo ushobora kwibaza ngo amategeko y'igenamajwi, dufata da n'aya bikabyara, no, yes, yatsinze, dufata da n'aya bikabyara za, naho a ikaburizwamo kuri batsinze. Mbo rero iyi video reka tuyigarukire aha ngaha kugira ngo itaba ndende, ariko indangagihe ziracyahari. Ushaka ko mbigusobanurira nariyo wakwandika muri comment nkabigusobanurira. Hari indangagihe R igaragaza igikorwa cyabaye mu mpita kera: R, twarahuye, mwarakoze, baravutse, mu mpita kera. Tukagira indangagihe ya za igaragaza igikorwa kiri mu nzagihe kizaba: tuzarya, tuzakora, tuzahinga, tuzateka. Tukagira indangagihe ya ka igaragaza igikorwa cyabereye igihe kimwe cyangwa cyakurikiranye n'ikindi, twavuga ngo barahinga bakaneza, barahinga bagatera, twahinga, ndahinga bagasarura. Ibyo ngibyo naho dukoresha indangagihe ya ka. Tukagira indangagihe ya ak, ni indangagihe yerekana uburyo bw'ikigombero. Hari icyo ugomba kugira ngo ukore ikindi kintu, icyo cyitwa ikigombero. Ukaba wavuga ngo wagatashye hakiri kare, ikigombero, wagatashye hakiri kare. U, aka, u, a, akanyerezo, ka, taha, umusozo ye. Nagahuye nawe, nagahuye nawe, nicyo ngomba, nagahuye nawe. Mwakavuze ibyo mwakoze, mugomba kuba mwavuga ibyo mwakoze. Indangagihe ya raka cyangwa se oka igaragaza inyifuzo cyangwa se inyifurizo wifuza undi muntu: uragapfa, muragapfusha, mwogaheka, murakabyara. Mu, ra, ka, byara, umusozo a. Wogapfa: u, o, ka, aho tugiraga ka, pfu, umusozo a. Indangagihe ya ki, indangagihe ya ki rero yo, indangagihe ya ki ni indangagihe yerekana igikorwa cyabanje kuba ariko cyakurikiwe n'ikindi gikorwa, kikaba hagati hakurikiraho ikindi, nicyo ya ki. Akigenda ndamubona. We nubwo yahise agenda, yabanje kugenda, ariko njyewe nahise ngira ibiki? Nahise mubona. Akigenda ndamubona, agiteka ndagaruka. We yarabanje arateka, njye mpita ngaruka. Agikunda ndacyanga, agikunda we. Igihe agikundaga, njye nese nyanga icyo kintu. Urumva ko iyo ni indangagihe ya ka. Rero reka duhagarikire aha ngaha. Tuzatwirebera umusozo, tunareba n'icyitwa umuzi n'umusozo. Ni umuzi, byose ni kimwe. Tuzaza ibyo twirebera, ariko mbibutsa ko tuzongera tukareba impakanyi, tuzongera tuyinyuremo. Niba muri video utarayikurikiye, n'impakanyi tuzaza tuyireba. Mwakoze cyane rero, mukomeze kugira iminsi myiza, ari nako musubira mu masomo. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.